Tariki ya mbere z'ukwezi gushize kwa 11 uyu mwaka hari kwa gatanu nibwo urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwari rwamanutse kuburanishiriza mu ruhame rubanza rwa Mukamazimpaka Sharita umugore ushinjwa kwica umugabo we witwa Ganda Imana Kariste yamuciye ubugabo afatanije na Habimana Francois ndetse na Kamerese Janvier aba bose bakaba ari basaza be bakaba baramwivuganye mu kwezi kwa munane kuyu mwaka. Icyo gihe uru rubanze ruba imbere y'umurenge wa Kinyinya ni ku kibuga cy'umupira gihari ibintu byari byabaye agahuma munwa kuko urusaku induru ndetse no kwirukanka imodoka yazanye aba bafungwa kubera karungu abaturage bari bariye baye ngombwa ko inzego z'umutekano zongeramo imbaraga. Icyo gihe president kwiburanisha yari yavuze ko urubanza rusubitswe kuko aba baburanyi bari batangaje ko badafite ubunganira mu mategeko. Nuko atangaza ko tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa 12 ni ukuvuga kuri uyu wa gatanu aribwo urubanza rwakagombye gusubukurwa. Kuri uyu wa gatanu abaturage bari benshi baje kumva umwanzuro ufatwa muri uru rukiko. Hagati ariko baje gutungurwa no kubona umwe mu bakozi b'umurenge aje ku kibuga ndetse n'amahema ari yatewe n'intebe akababwira ko ngo abacamanza batakibonetse urubanza bivuze ko ngo rutakibaye ahubwo ruzasubukurwa kuwa gatanu. Ngo rero uyu munsi twari twiteguye urubanza rw'umudamu wishe umugabo we twari tuje turi benshi dutegereje kugira ngo turebe icyo urukiko rubikoraho ariko ndahageze ubu ngubu nonaha bambwiye ko urubanza rwasubitswe gusa njye sindamenya ngo rwasubitswe kubera iki ariko twari twitabiriye kumenya uko ibintu biza kugenda kubera ko nyine ngenda yaho bampamagaye ngenda ngiye gukora cyangwa se ngategereza abakiriya ariko ubwo nari mvuye mu kazi ariko ntakarangije bisobora ko ngasubitse kugira ngo nitabire ndebe icyo ubucamanza bwacu mbese butumariye nimba rushobora gukatura urubanza neza cyangwa se haraho rugomba kubogama natwe nk'abagabo bahamye ibyo twabonye byabaye tukagira icyo twongeraho ku byo twabonye. Twe twari dufitiye amatsiko y'uru rubanza kubera yuko uwo bakoreye kiriya gikorwa n'abariya babikoze turaturanye mu mudugudu umwe. Urumva rero yuko twari dufite amatsiko yabyo kumenya impamvu cyangwa se uburyo yisobanura cyangwa ibibazo bamubaza kuri iki kibazo kuko bigaragara ko ari ikibazo ndengamakamere bikurikijwe uko cyako. Urumva haba harimo ikibazo cyane cyane abaturage bagomba babwiye ngo baze hano bafite ibindi bagomba gukora nabo bakorera n'ibiki byose urumva ni igihombo biba byateje ariko ibyo ari byo byose hagomba kuba hari impamvu yabiteye kuko ubushize bitwazaga ko nta mwunganizi bafite. Amaze gutangazwa ibi bamwe mu baturage bavuze ko ibidakwiye ko abaturage bica imirimo yabo bakaza gukurikirana urubanza ariko ntibamenyeshwe ko rwasubitswe ndetse n'umwunganira aba baregwa nawe yari yaje ngo atazi ko uru rubanza rutakibaye. Byaba byiza bagiye bahitisha amatangazo hakiri kare nk'ubu ngubu nimba twari twiteguye ko uyu munsi biza tuza kuza kwitabira urubanza rukaba rutabaye kandi batarigeze batumenyesha natwe batwiciye akazi bakagombye ko wenda nk'ejo cyangwa ejo bundi barahitishije itangazo ko bitagikunze nk'uko n'ubundi barihitishije icyo gihe bakiri hano tukaba duhora twiteguye ngo tuzaza uwo munsi. Wawo wari waje nawe kuza kwe yatubazaga ko byagenze bite ko atanamenyeshejwe yuko urubanza rusubikwa ngo yo kwirirwaza. Urumva ko habayemo agakosa k'itumanaho iyo ataza kubamo agakosa k'itumanaho baba baramenyesheje abaturage imbere y'igihe ntibirirwe baza hano murabona bari bateye n'amahema bazanye n'intebe bazikodesheje birumvikana. Ibyo byose rero ni ibintu tutasobanukirwa tutamenye impamvu yihuse gutyo yatumye urwo rubanza ruhagarara. Ni ikibazo abaturage bavuga ko ngo bakagombye kuzajya bamenyeshwa mbere kuko ngo kwica akazi kabo ibi ngo bibateza igihombo kuko ngo akazi kabo k'umunsi kaba gapfuye. Mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali na Leta y'u Rwanda yirusha amaboko BTN TV.